Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka usumba byose ushobora byose abahe umugisha abarinde. Uwiteka umwami nyiringabo, umwami nyiringoma, umwami nyiribihe abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Uwiteka ise wifite imyuka byose abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Iki ni ikiganiro cya kabiri ku bijyanye n'amabuye, Pierre na Christo, aho ngerageza kuvuga buri buye nkariva imizi n'umuzingo kugira ngo turebe ko twasobanukirwa n'isanzure n'ibitugize n'ibidukikije n'ibyo tugendana nabyo n'ibyo tubamo, tubashe kwiha ibyiza byinshi bishoboka biva mu isanzure kurusha ibiva mu mitekerereze y'umwana w'umuntu cyangwa se mu byo agenda mu kurimbuza abantu ni muri za intelligence artificielle arimo agerageza gukora kugira ngo abarimbure. Aha rero nari navuze ku ibiye bita Agathe, ndashaka kugira ngo mvuge ku ibiye rikurikira ryitwa Amazonite, karitere zaryo, kuko ni ibuye ririnda cyangwa pierre de protection. Icyo ikora kuri za chakra ndetse nshatse navuga no kuri feng shui cyangwa no muri medicine alternative. Ibi ngibi mvuga by'aya mabuye na za kristo ntabwo bisimbura ko nurwara malariya ugomba kujya kwa muganga bakagupima, niba ufite umuriro ujya kwa muganga bagupime. Gusa ubu mu gihe kugwa mu kantu uzajya ugenda urwaye malariya bahita bavuga ko ari coronavirus, ibyo mubimenye ndabibabwiye. Uzajya ugenda ujye kwivuza umwijima bavuge ko ari coronavirus, donc bakeneye imibare y'abantu bapfa bitwa ko ari coronavirus kugira ngo babone uko babategeka, babone uko babashyira muri lockdown, babone uko berekana statistique. Ibyo ni ibintu birimo bikorwa ku isi hose, ntutazagira ngo ni mu gihugu cyanyu gusa bizaba cyangwa biri kuba, bizaba no hirya no hino ho birimo biranaba. Ubungubu niyo mabwiriza ari gutangwa ubu nyine, mvuga ibi ngibi ubungubu. Uyu munsi ni tariki 9 z'ukwezi kwa mbere, ubungubu turi 2054. Ikiganiro cya mbere ndashaka ko gicaho uyu munsi, kikaba icya kabiri ariko ndashaka ko n'iki ngiki cy'aya mabuye nacyo wenda cyaca hejuru cyangwa se mbizi, ariko ndareba uburyo mbitegura. Ariko kimwe kiracaho uyu munsi kuko kirimo n'umuburo, ntabwo umuburo ari ubupfumu ku bakunda ubupfumu, mwaganiye abapfumu aho bari murahazi, ukagenda n'amaguru kuko bababwiye kuguma mu karere. Ariko iyo umuntu ajya mu buyobe ajya ari yihuta kubi, ariko iyo ukuri kuje umuntu agenda biguru intege. Ibyo ngibyo ni ibintu twarabibonye turamenyereye. Rero indwara uzarwara ujya kwa muganga, ariko mumenye yuko mu bitaro byinshi bya leta hagiye kubamo amabwiriza yuko uzajya uhagera bakakubwira yuko urwaye coronavirus. Ndetse abenshi muzagwayo. Bakeneye imibare igaragaza ko abantu bayirwaye. Nibwo buryo bw'imitegekere bugezweho, niyo step, niyo fase bagezeho. Rero niba mutabyumva akomeza barakubibona byo bizabiyereka, ariko peut-être que ce sera trop tard, bizagiye cyazaba cyabarenganye. Ubu nibwo mugiye kongera muyoboke imibirizi, mushaka amaganga y'inka muyangwe kugira ngo mwivure malariya,
nibwo mugiye kunywa za bya binini bya biti by'ipamba na kenkena n'ibiki umva aha amatungo tugiye kuyatera ku byatsi tugiye kurisha bifatika ndabibabwira mbizi rero nibwo muzamenya mu by'ukuri what's going on iki kiri ho gitendekwa iki bimeze bite rero aya mabuye ntabwo asimbura ubwo buvuzi bwo kwa muganga kugira ngo ejo batazakumbwira ko nabujije abantu kujya kwivuza kubera yuko mfite amabuye mbaha oya ibi ni ibintu biri spirituel kwa muganga ni ibintu biri fiziki kwa muganga nta n'ikintu spirituel kibayo uburyo se by'ubwicanyi mbivuge muri litoterapi rero iri buye amazonite ni ibuye ry'icyatsi rikoreshwa cyane cyane kuri chakra ya gorge na chakra du cœur na chakra yo ku mutima ku bijyanye n'umubiri iri buye rifasha umuntu wabaswe n'inzoga riramufasha iri buye rifasha umuntu utagifite calcium muri we iri buye rifasha ku muntu wagize icyo bita pollution electromagnétique abantu barwaye gute rirabafasha abantu barwaye umutima rirabafasha abantu barwaye umwijima rirabafasha abantu barwaye icyo bita spasme musculaire nuko imitekerereze y'ubwonko nuko barwaye tiroide nuko abarwaye tansiyo doranike nuko abarwaye mu kubabara umugongo osteoporose gusenyuka kw'amenyo se colique grossesse batwite eczema ibyo byose ibyo rirabikora iyi amazonite isa nk'iyungurura imbaraga mbi igahagarika stress hari stress yitwa geopathic irayihagarika nicyo bita pollution electromagnétique iterwa na za orudinateri guhumana bivuye mu byuma biva muri za orudinateri mashine cyangwa za micro onde zanyu za telefone portable za telefone mobile iyi amazonite igabanya ububabare buvuye mu byakubabaje bijyanye n'urukundo byakomerekeje imyumvire yawe n'amarangamutima yawe bigatuma ubasha gusesengura mu mucyo inguni impande zimwe na zimwe z'ubuzima kandi mu gihe bikomeye amazonite ni ibuye rya protection ririnda kandi amabara yaryo aratandukanye hari nka verimante ibuye rijya gusa na mante hari na verido isa nk'ibuye icyatsi cy'amazi iyo ngiyo yo iryo rya verido ni ibuye rizwi cyane kuko baryita pierre de verite urifite abwira abantu ukuri akababwiza nabo bakamubwiza ukundi ni ibuye rituma urwana ku cyubahiro cyawe mu kugenda neza ubasha kuvugana n'abantu neza ugira ubunyangamugayo kandi ukagirwa icyizere iri buye rifasha kandi mu bintu bya intuition na pouvoir psychique kuyoborwa n'isanzure cyangwa se n'uwiteka nanone abicishije mu isanzure ukabyumva ukabimenya ntawe ukubwiye ntawe ukuburiye no kugira imbaraga zidasanzwe mu mitekerereze idevelopa icyo bita pouvoir psychique ariko ikadevelopa n'irema muri wowe guhanga ubwenge bukora neza no kubasha kuvugana n'abantu ni ibuye ryiza cyane cyane nanone hari ikindi narivugaho reka nkibabwire aha mba nagerageje gushaka inyigisho zifatika kuri ku ibuye rimwe ziturutse muri suruse zitandukanye ariko nanjye mfite suruse y'uko nabyize
ariko nkashaka n'abahanga nka batatu bane icyo bavuga ku bijyanye rimwe kugira ngo mbahe uko bishoboka ukuri ku kintu ariko nagiye mu mujyo n'umurari w'uburyo nabyizemo muri litoterapi rero amazu bite n'ibuye ntabwo ari ibintu by'agaciro nk'aho n'icyo ariko ni ibiri munsi yaryo gatoya rikora kuri za shakara nyine dukeri na goruje hanyuma iri buye rituma imibanire yawe n'abantu yiyongera ukagira ubugwaneza ukabasha kumva amarangamutima n'ibyiyumviro by'abantu mu buryo bwabyo iri buye rituma urifite agira amahoro mu buzima bwe irifungura nk'uko nabibuze shaka ya hano mu ijosi goruje ituma ubasha kwiyegisipurima franshoma esenseruma ukavuga ibintu uko biri kandi mu kuri ariko cyane cyane nanone mu nzira y'urukundo iri buye rituma wumva uzi ikintu uko kiri wiyizeye bityo bigatuma wowe muri we ubasha kwirukana imbaraga ziri negatifu kubera ko za zindi zizanwa no kutiyizera no kutigirira icyizere ahubwo zikazana irizana imbaraga ziri pozitifu ikurumva rero risenya imbaraga amarangamutima mabi rirekura rero ora iri pozitifu kandi iyo ora ikakuzamo iri buye rivura siteresi iri buye rituma imyitwarire cyane cyane ku gitsina gore ihama imyitwarire ijahagurika ihubuka oya iba imyitwarire ihamye b'abadamu bagira ibintu by'ubushake mu mibonano mpuzabitsina burengeje kamere iri buye rirabakaruma nk'uko nabivuze rituma umuntu avugisha ukuri kandi ibintu uko biteye ikarinda ikibi ariko rifungura ibyishimo byo kubaho ikindi rituma umuntu agira ubuntu mu gutanga guha abakene gufasha abakene gusa nanone bikagufasha mu kongera imbaraga z'inzira y'ubwirinzi bw'ubuzima bwawe sisiteme imunitere nk'uko nabivuze nanone riporoteja kuri onde elektoromagnetike ariko akandi kantu rifasha sisiteme respiratoire uburyo bwo guhumeka bwawe ikindi kintu rero kuba hariho abasenga ibigirwamana bitagira uko bingana hari deyese yitwa freja abasenga icyo kigirwamana akazi freja bakoresha ibuye muri ibyo bintu iri buye rivuga ko icyo kigirwamana akazi kirikoresha nacyo ubwo bararikoresha muri ibyo ngibyo ibi ni ibintu by'ubuyobozi abajya gusenga icyo kigirwamana cya freja usanga iteka ari egregore bashyize aho ngaho kubera imyemerere yabo ya egregore yamara kugira imbaraga bagasigara bahungetwa basenga ikitariho nk'aho ujya ubona bikorera amashusho atiyegura atagira gute bakirirwa bayazererana ni nk'ibyo ngibyo byose ni kimwe ikindi aya mabuye ubundi ntabwo agura amafaranga menshi ariko i Buraya navuga ko hari abantu batagira ingano birirwa bafata bazi uburyo bwo kubeshya akakwereka ibuye ukabona niryo iyo utazi propriyete z'aya mabuye uragenda ukabuze ko bariguze bakagusondeka warishyira wenda nko mu warinzira nkanjye ngo nkwereke uburyo urisharija uripirifiya abanza kurisukura agakurikiraho
kurisharija rikajyamo imbaraga, warinzanira umbwira wenda ngo ni amazonite, nkakubwira nti reka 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 reka, iri ntabwo ari ryo, uti kandi narariguze byanditseho, ugasanga twajya impaka. Niyo mpamvu mbona yuko nkwiye kujya ntanga n'ibintu by'ibimenyetso biriranga, ku buryo bari bakubeshye wabasha kubimenya. Naho ubundi ujya kubona ukabona ahantu ibuye rimwe rifite izina rimwe, hamwe riragura amayero 2, ahandi riragura 15, ariko wajya ahandi ugasanga riragura amayero 105 cyangwa 108, kandi uyarebye ukabona arasa, ariko kubera diferensi ihari. Iteka iyo ushaka ibintu bya makeya baragusondeka. Ibyo ni ibintu bisanzwe turabizi. Ibya makeya bitera ubwenge buke, niko bavuze, ariko burya baranagusondeka. Iri bihe rero rya amazonite ndivuge mu buryo buri spirituel. Iri ni ibuye rigira na plombe muri ryo, bituma risa nk'icyatsi kijya kongera ubururu. Mu buryo baripima muri direte ya 6 yo gukomera, energi yaryo ni energi receptive, kwakira. Planete bikorana ni Uranus, hanyuma elema ni elema y'ubutaka. Abafite elema y'ubutaka, iri buye ni iryanyu. Kureri ni brevel cyangwa bretel quartz. Uko riba risa, hari forme, hari iriba ribajwe, hari iriba ryagegenwe, ibyo bacamo ibice, ibyo bagegena, iriza ribuye rimeze uko ryakavanywe mu butaka se gutyo. Hanyuma aya mabuye iri buye rikorerwa heshe? Muri Amerika, muri Canada, mu Buhinde, muri Brazil, muri Autriche, mu Burusiya, muri Afurika riri muri Mozambique no muri Afurika y'Epfo. Kuri purifiya wakoresha odistiye cyangwa se na njyewe je prefere gukoresha oristrare. Ushobora gukoresha amazi yaraye mu nzu, ushobora no gukoresha amazi y'isoko. Kuri resharija ushobora kuri resharija urishyize kuri andi mabuye ya kwaritse, ugashyira ku zuba hakazamo magnetisme y'amabuye ya kwaritse arabengerana, yabengerana ririmo hagati, ni ukwishyira ku cyo bita geode de kwaritse, geode. Hanyuma ajya amabuye izuba rikubitamo ryakubitamo akabengerana, yabengerana agahita yinjiza imbaraga muri rya rindi, naryo kandi ririmo ryakira imbaraga z'izuba. Wishyira muri geode ya kwaritse, hanyuma ugashyira ku zuba, noneho byose bikaka bikazamura imbaraga. Nibuye rizana ibyishimo, rituma morale izamuka, ukajya icyo bita expression créatrice. Nuko symbole yayo ni expression de la créativité cyangwa se kubasha kuvuga ibirema, kandi ibintu birema ibyiza, kubasha kuvuga urema ibyiza. Ku mubiri rero birekura ku mutima, nk'uko nabivuze no kuri systeme nerve, systeme y'imitekerereze, chakra ni ya gorge na cœur. Interpretation divinatoire mu biro by'ubuhanuzi, iyo bakoresha icyo bita tirage divinatoire par les pierres, abahanuzi bakoresheje amabuye amazonite, yerekana umuntu udatuje kandi udafungutse mu kuvuga. Donc yerekana umuntu bita type saturnien, ni ukuvuga nk'iyo ari umugore usanga ari umugore w'igishegabo, ntabwo aba afungutse mu kuvuga, ntabwo ibye ni ugutegeka ni ukubita, ni umugore w'igishegabo ni uko nguko. Iri buye muri propriyete majike yaryo rikunda kwambarwa n'abakinnyi b'umupira kugira ngo ritume batsinda.
abakeneye amahirwe kugira ngo bagire imishinga yabo bageraho nabwo bararikoresha, rituma imitekerereze y'ubwonko yigira imbere cyane, rivura umutwe, rigatuma umuntu asinzira neza. Iyo urwaye indwara z'umubiri nyine bisanzwe, iri buye rituma ukira vuba, ryameliyora neza osteoporose, rikiza gufatwa n'imbwa mu mubiri, kuko ndi kuvanga imbwa iramfashe. Elegizire ya amazonite nako bakora aka kaza ari akantu ka elegizire, sinzi ko nakita mu Kinyarwanda, ni iza ari katarizere, ivanaho bariyeri, inzitizi zi emosiyoneri cyangwa mentali, inzitizi ziva mu marangamutima y'abantu no mu mitekerereze yabo. Iyo rero iba ari elegizire de protection, itera kuraje, itera kwizera, itera kurindwa. Ku bijyanye n'umubiri, irinda iyo elixir ya amazonite ituma imitekerereze yawe no gutsikamira imitekerereze yawe ijya hejuru, ariko no gutsikamira abantu mu buryo bwiza, biciye mu buryo bita le meridien mu mubiri zibamo, bigenda neza cyane. Abantu barwaye ituma bakira indwara vuba, ifasha umubiri mu kwakira kalisiyumu nyinshi mu gihe uyikeneye. Mu buryo bw'emosiyoneri esipirituweri cyangwa se uburyo bw'amarangamutima n'imitekerereze mu buryo bw'umwuka, ituma umuntu abasha kuvugana n'abandi neza kandi we ubwe akimenya. Abana bagira timidite, abana babona badashabutse, bagera no ku ishuri ukabona byarabananiye kwiga, bahora bigunze bacecetse, wabaha iyo elixir ya amazonite. Ndetse n'abantu bakuru n'ubuzima bwabo bwahagaze ukuntu wayibaha. Iyi elixir ya amazonite ituma umuntu agira intego hagati ye ndetse no hagati y'abo babana. Ibi sinye zodiakare cyangwa sinye zodiake iri buye rikorana nazo ni vierge na poisson. Rero ni amazonite. Ambre rero, ambre ni très efficace ku bintu by'umwaku. Iyo uyambaye nka koriye cyangwa brasere cyangwa amirete, ikora kuri chakra yo mu ijosi gorge. Ambre irwanya crise za asima, za grippe ndetse na za angine. Ambre nanone ituma umuvuduko w'amaraso ugenda neza ntiwiyongere. Irwanya umuriro, za infection, asima, kandi ifungura imyanya y'ubuhumekero. Kera bayikoreshaga mu kuvura mu cyo bita verite terapeutike, bayikoreshaga bavura arthrite na rheumatisme. Rero ifite imbaraga zo kwakira imbaraga mbi ikazibika, ikazabsorba, hanyuma kandi igabanya ibyiyumviro by'ubwiyahuzi abantu bakunda kugira. Yongera imbaraga mu buryo bw'imibonano kandi ikongera n'ibijyanye n'urubyaro. Kera rero ambre yavugaga yambawe n'abantu kugira ngo irwanye icyo bita reconvulsion bituruka kuri za mugiga, abantu se ibintu n'ibintu byo gutitira, kutumva neza, suridite, infection, kurwara umutwe, kurwara amatwi, kurwara amenyo, kurwara asima, kurwara rubagimpande, kutamererwa neza mu nda n'indwara zose z'imbere mu mubiri.
ituma rero nka ambre urugero kintu nabonye umuntu afite umuriro fièvre iyo uyifashe imeze nk'akantu nk'akabiye ukagafata mu ntoki ufite umuriro uhita ugwa. Ikindi rero ambre mu by'ukuri nagiye mbikora inshuro nyinshi. Hari ahantu nko mu byaro mu biturage najyaga ngira ntafite za analgesique cyangwa se n'amakaruma, naba mfite kujya rya ambre, nasanga nk'akana amenyo yakarembeje nkagaha ambre. Ubu nanjye mu minsi ishize narayikeneye, akana ka mushiki wanjye karwaye amenyo mbura donc ambre yo kumuha nyuma, ariko naje kuyibona. Ariko iyo uyifashe ukayimuha akayifata nko mu ntoki, wa muriro urashira, kwa kuribwa umwana amera amenyo birashira. Donc ambre no muri maji irakoreshwa cyane cyane. Hari amabuye runaka akoreshwa muri maji mu buryo budasubirwaho. Aha ngaha rero ikindi navuga kuri ambre, yambarwa nyine nka biju nk'uko abantu bayambara. Hari n'ukuntu bayishyiramo akantu k'agatsinga iyo kakozwe neza, ukayambara. Hari n'ukuntu yambara nk'umukufu, no mu bundi buryo. Ambre igira direte cyangwa ugukomera kwayo ni ukwa kabiri n'ibice bitanu. Kubonerana kwayo kuriyongera iyo bayishyuhije. Muri interpretation divinatoire, ubuhanuzi, iyo ubashije kubona ambre ku muntu ukoresheje amabuye, uhita ubona ko uwo muntu ari umuntu utuje, umuntu w'ineza, umuntu ugira umutima mwiza. Ni ikimenyetso rero cyo guhuza mu by'umuntu. Nk'uko mbivuze mu kanya, ambre irakoreshwa cyane muri maji, cyane cyane ikoreshwa muri mu mamiliyoni n'amamiliyoni ya za rituweli na za invocation magique. Nubwo ihenda, ambre ni ibuye buri muntu wese yakagombye kugira. Gusa ndabasaba yuko mu gihe mwaba mugiye kurigura mwajya mwitonda cyane cyane cyane. Hari plastique bakora ukabona irabengerana imbere, wagira ngo ukabona ni ambre ikomeye. Hari ibintu bimeze nk'ikirahure cyangwa se ambre reconstitue bagiye basa nk'abateranya bagurisha, wagira ngo ukabona irabengerana rya hatari, ariko ari fake. Ambre ni gute wayimenya? Ambre nuyigura uzayicishe muri reyo iritra violet. Hari lampe aho ngaho i Burayi zirahari hano sinzi niba zihari, zino hari wasanga zifitwe n'abakeya batanaziguha. Ubutindi tugira ntabwo bugira umupaka. Ufata iryo buye rya ambre ukabwira uti ricishe muri reyo iritra violet cyangwa kuri neo y'urumuri rw'umukara nk'urunguru rw'ubwoko bwa aquarium. Aquarium y'amafi ya newo, rwa rumuri rwa newo y'umukara. Iyo ambre uyinyujije muri reyo iritra violet ihinduka orange, nicyo kikubwira ko iri original, ibengerana ihinduka orange, icyo gihe iba iri originale. Nibwo buryo wabona cyangwa se ukoresha newo yari miyeri y'umukara y'urumuri rw'umukara nka yandi bakuri za aquarium z'amafi. Yego, ubu ni uburyo ushobora gupima ambre ukamenya yuko batagusondetse. Ambre rero ni ikimenyetso cy'ibyishimo n'ubuzima bwiza. Hashize imyaka ibihumbi n'ibihumbi, abantu bo mu bihe bya kera batari bazi ibyo ari byo,
abantu benshi bari baturiye inyanja, abantu bari baturiye amashyamba magari cyane, ariko ayo mashyamba akenshi akaba aturiye nka amazi. Hari utuntu tw'utu amabuye bagendaga babona, amagare n'ibindi. Noneho ukuntu baje kumenya ambre barayifataga, bakurikije ibara ryayo, bari bazi ko iyo uyifashe cyangwa iyo bayifataga bakayishyira mu muriro ari ibuye, yahitaga yaka. Urumva nawe ibuye ryaka ikaka, hanyuma yakwaka ikavamo ikintu kimeze nk'ububani gihumura, gihumura neza cyane. Hanyuma kandi utuntu tw'udushashi twabaga twaka muri uwo muriro tuvamo nk'inkwi zisanzwe, ntabwo twongeraga kwaka tuzamuka, ahubwo twakaga tujya muri rya buye. Aka kantu sinzi niba mukumvise neza. Ufite umuriro wawe hariya, wacanye inkwi, umuriro urimo uraka, ni ikibatsi gifatika. Ibishashi twa dushashi tuba tuzamuka turimo turaka tujya hejuru iteka, twaka tujya hejuru tuturagurika, hanyuma washyiramo ambre yatangira kwaka, ukumva harahumuye, hahumuye neza cyane cyane cyane. Narabigerageje kuri ambre brut. Noneho rero wajya kubona ukabona twa dushashi twakaga, iyo imaze guhumura twa dushashi twakaga tuzamuka duhita twaka tujya aho uriri turyinjiramo, ukibaza ibyo ari byo bikakuyobera. Ni ibintu ubona ukahita ubona ko hari ikintu kiri kuba nyine gifatika, ntabwo bintu bisanzwe nubwo abantu batabyumva. Akenshi muri ambre imbere hari igihe wasangaga utuntu tw'utwatsi dushaka kumera, cyangwa se ugasangamo utuntu tw'udukoko tuzima utashobora kumenya ngo tubamo gute, udashobora kumenya ngo dutungwa n'iki gakada. Ibi rero byatumye abantu ba kera ibi barifata nk'ibuye ridasanzwe, bakarifata nk'ibuye rifite imbaraga mu buryo bwa maji, kandi bigira umumaro akantu nako ugira umumaro umuntu. Hari ukundi nanone bajyaga bavuga kera abagabo bifushye bafuha bafubeka, iyo yabaga atizeye umugore we yahengeraga umugore we aryamye, akamushyira iribuye mu gatuza hagati y'amabere akarishyiramo. Noneho umugore ngo agatangira kurota avuga, muri kwa kurota avuga agatangira ngo kuvuga ibintu byose yakoze bibi. Nasambanye na Nsibika, Nsibika yajyanye hahandi Burundi iruhande rwa Rije na Pacisi, hari rogi yaragize yego, agatangira akavuga byose. Ariko ibi ngibi urumva ntabwo ari ibintu umuntu aba akwiye gukora, ntabwo ukwiye gukora ibyo bintu umuntu mubana ngo umuvane nk'amagambo atabishaka cyangwa iki yaranabikoze, wareka akazajya kugira abishaka. Kandi akenshi hari n'ibyo ushobora gusanga ari nawe wabimuteye, rero ntabwo ari byiza kuba wafata ibyo biye ngo ubikore. Rero urumva barihaga imbaraga zikomeye cyane. Gusa nyine ngo yakubwiraga akari murore muri icyo gihe cya kera. Nanone bari bazi yuko ibuye rya ambre iyo urifashe ukarishyira ku muntu urwaye, kuko ryo rikurura imbaraga mbi rikazimira, za mbaraga mbi zisohokana n'ibintu umuntu arwaye bimubabaza. Urugero, niba ufite fievre ukaba ufite utoka ufite umuriro cyangwa ufite ukuntu uribwa, kubera ko iribuye rikurura imbaraga mbi iteka umurwayi aba afite imbaraga mbi zimurwaje, ni imbaraga mbi ntabwo ari imbaraga nziza. Rya buye rikurura za mbaraga mbi zikazana n'ububabare ya ndwara yaguteye, noneho za symptome douloureux
za symptoms ziri durure zigahita zishira. Ikindi ni uko iribuye rya ambre abantu kubakira barikoreshaga bitonze, kubera yuko hari igihe barikubanaga bagahita bagutwika ngo urumurozi, bya bindi abantu twashyizwemo n'ayo madini. Rero ifatwa nka rezine majike ituruka mu biti bya kera. Ikindi kandi iyo urifite kuri wowe itegeko ryawe riratuza, hanyuma imishinga yawe wateguye kuva kera ukabasha kuyishyira mu bikorwa. Ahangaha sinabura kubabwira yuko ambre kuyambara ugize imanuka nubwo ihenda, ariko ugize imanuka ufite nk'amabuye atatu ya ambre kandi atandukanye, biba byiza. Urugero, mu gihe kibanziriza igihe cy'ubukirisitu bwa kera, iyi ambre twa tuntu iba ifite tumeze nk'utuguni tuyigize, bavugaga yuko twabaga dutuyemo imyuka myiza, ku buryo ambre yabaga ifite udufosete cyangwa utuntu tw'utwenge dutebeyemo, barayikundaga cyane. Iyo ambre yabaga isa nk'umutwe w'umuntu, cyangwa se bashaka bakayifata bakayicukuramo utuntu tw'utwenge, barangiza bakayambara mu ijosi nka amirete. Ubu rero muri iki gihe ambre iyo imeze neza bayisigirije bayigegennye neza, usanga ifite amabara nk'ay'umukororombya. Iyo ngiyo iranakundwa cyane n'abaguru benshi bajya bigisha za yoga, za meditasiyo n'ibiki, usanga bayambaye kuko abandi banayigendana mu mufuka, kubera ko ituma bagira ibitekerezo bihamye, bareba igikwiye mu gihe gikwiye no mu buryo bukwiye bakagikora. Aha nababwira buriya ikintu kizwi cyane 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 uriya uriya mudamu utegeka Ubudage, Angela Merkel, buriya mu buzima bwe ntabwo ashobora gusohoka adafite iryo buye mu mufuka, atarifite nk'ikintu yambaye se, uko bimeze kose aba arifite kuri we, ntashobora gusohoka atarifite. Ni ibintu bye, ni ukuvuga ngo azi akamaro karyo. Naho ngaho rero twebwe nyine abantu baza kutwigisha iyobokamana baza bazi ibyo ngibyo ibyo ari byo, hanyuma twebwe mu bujiji bwacu nk'abirabura tukabifata nk'ibintu biri satanike, kandi abatwigishije Imana bo babikoresha. Ugasanga rero ni ibintu biteye agahinda cyane. Niba uri umuntu ushaka gufungura chakra, washaka ambre ifite amabara ajya gusa nka or na orange, kuko bituma umukondo wawe ukanguka, noneho na chakra sacre igahita ifunguka. Ikindi, iyo iyi chakra sacre iyo ikora neza, ibintu byose mu buzima ubikora neza. Igihengamye urahengamura, kitameze neza uragarura, ni ibintu byiza cyane. Nanone na chakra ya plexus solaire nanone irayifasha cyane ku byerekeye relation izaba relation professionnelle, familiale n'izindi. Ifasha nk'uko nabivuze hejuru mu kurwanya za infection mu buryo bukomeye cyane, kuko irekura reaction allergique, noneho igatuma wowe ukoresha nutriment wabashije kurya. Ni ukuvuga iyo infection zigiye kuza, iyi ngiyi ifungura cyangwa irekura reaction za iyo ugiye kurwara, ituma ugira allergie cyangwa se ikaba yagutera nk'amasazi, hanyuma noneho za nutriment wariye zishobora kurwanya ya infection zigakora cyane.
urumva ifata kimwe ikakigaragaza hano igatuma ikindi gikora ikuramo kimwe ituma ikindi gikora noneho rero ya infection ikabasha gutsindwa mu buryo bworoshye shakara murabizi zifunguye zituma umuntu yigirira icyizere zituma umuntu yinjira mu mwuzuro we akajya mwikanguka ry'ishingiro riva kuri rurema imbaraga zo kubasha kubaka amahame ugenderaho atabangamira abandi kandi agana ku cyiza ariko naho no ku bantu bakora za business bituma bamenya guhitamo business zikwiye kandi zibaha amahoro ni byiza rero mu mpande nyinshi iyi ambre rero ikorana na signe zodiacale ya Lyon cyane cyane abagore de femme Lyon cyangwa se abagore bafite iyi signe baba bakeneye kwambara ano cyangwa amaherena nka tarizima yabo kuko bibarinda cyangwa birwanya ijisho ribi kuri bo abagabo bo baba bakwiye kwambara imyenda iriho nk'ibipesu cyangwa se epingle za karavate cyangwa se chaine porte protecre murazizi za chaine umuntu agera kuri protecre zikozwe muri ambre kugira ngo bongere vitalite yabo na intuition yabo imbaraga n'uburyo bwo kumva ibintu ariko rero noneho ambre ibereye signe zodiacale zose usibye signe imwe yonyine yitwa toro ni signe iri terrestre abantu bafite elema ya terre ntabwo bikorana ariko abantu bafite abantu bafite signe zose zodiacale zaba scorpio zaba balance zaba capricorne zaba izihe ambre birakorana ariko usibye signe ya toro gusa nanone hari umuntu twigana nigisha sinye n'itoro kandi afite brasere ya ambre kandi arayikoresha rero gusa iriya yari notabene kubwira yuko ku bantu bafite sinye toro batapfa kuyikoresha cyane petetre ko uyu nguyu we tuba turi kumwe ayikoresha akora ko hari ibyo yasobanukiwe ariko undi aba atarasobanukirwa n'uburyo agomba kuyitwara uburyo agomba kwisukura uko agomba kwitegura muri we kugira ngo rya buye rya ambre ribashe kumugirira umumaro rero hari energi ziribuye ariko iyo rikiri brute donc ritari ryatunganywa iribuye iyo ritaratunganywa rigira donc ritanga ubwiza igikundiro ku muntu ritera kuramba kandi rikurura urukundo nyarwo iribuye ryongera kugira icyizere mu buzima rikiza depression ubwihebe no gucanganyikirwa bituma umuntu agira imbaraga mu byo akora kandi agahora yishimye niba ufite mugenzi wawe w'umukobwa akaba agiye gukora ubukwe n'umuha iribuye nka kado uzaba umuremeye ibyishimo byo mu rugo bihoraho urugero nko mu Butaliyani iribuye rifatwa nk'ikimenyetso cy'uburumbuke n'ubukungu rero ariko noneho ibyo urihaye nk'uwo mukobwa agiye kurongorwa mu gihe cy'ubukwe ukaza ukakamwambika ka ambure rwose ubwo we n'umugabo ubigize mahwi ibyishimo byabo ubuzima bwabo ariko ukwiye no kuzajya umubwira uburyo azajya aritunganya akajya hari aryoza ari pirifiya hanyuma yarangiza akariyiroshareje ku zuba cyangwa se kubishyira muri jewode ya ametiste cyangwa ya kwaritse hanyuma gikongera rikabasharije gutyo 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 mu Bugereki mu bihe bya kera
abantu baho bari bazi ko ambre ifite imbaraga ikura ku zuba ndetse no ku mugabane no ku mubumbe wa Venus. Kubona amabuye amwe n'amwe imbere harimo udukoko cyangwa se harimo utubabi byagaragaraga nk'ikintu kidasanzwe. Nawe tekereza ko na wabona nk'ibuye ariko ukabona imbere harimo udukoko cyangwa ukabona harimo utuntu tw'utwatsi. Se ibuye rimeze rite? Ibi byatsi se bimezwa n'iki mw'imbere? Utu dukoko se dutungwa n'iki aha ngaha imbere muri ibi bizi? Rero ambre wabonaga iteka n'ibuye ryiza, ntabwo nabona uko mbivuga ariko n'ibuye ryiza. Ikindi kurinda inkongi y'umuriro cyangwa inkuba mu rugo, abantu bafataga amabuye aya ambre bakagenda bashyira mu cyumba rimwe hirya irindi gutyo gutyo. Ibi ngibi na n'ubu ngubu birakoreshwa. Hanyuma no mu bihugu byo mu Burayi bw'Iburasirazuba, usanga abantu bafite za biro bakunda kugira amashusho cyangwa se amabuye ya ambre ku biro byabo, aho bavurira, aho bakorera ferise zindi, ugasanga ambre irahari. Iburaya, mu gice cy'Iburaya bw'Iburasirazuba, ibi ngibi birahaba cyane cyane. Ambre ariko noneho mu buryo bwa maji, iyo ubashije gukoresha ishapure igizwe n'iribuye rya ambre, hanyuma iyo shapure ukazayambika nk'umwana wawe akiri mutoya akajya akambara, ariko ya masaro y'ishapure yose akaba akozwe muri ambre, uba wizeye ko umwana wawe azabaho ubuzima bwiza kandi nta mwuka mubi ushobora kuzamufata. Ibi byo ndabihamya ndabizi. Ikindi, umuntu urifite ugeze ahantu hari abadayimoni bari nko bafata abantu binjira mu bantu, hari ahantu ushobora kugera ukabona umuntu uhakandagiye arahita asara, undi yagera hirya ukabona arasitaye kubisa, uhaciye wambaye iyi ambre uhaca neza cyane nta kibazo. Gusa njyewe ikintu nabonye, iyo uciye ahantu hari amadayimoni menshi cyane uryambaye cyangwa urifite nko mu mufuka rirashyuha, nicyo kikubwira yuko aho hantu ari gahunda. Ikindi, hari amabuye nzababwira umubare wayo n'amazina yayo. Iyo ushaka gupima ko umuntu ari umurozi, iyo urifite ujya kumureba urifite mu kiganza cy'ibumoso, hanyuma ukora uko ushoboye ukamusuhuza n'ukuboko kw'iburyo, wamara kumusuhuza ugahita ufata rya buye ukarishyiramo. Iyo ari umurozi uhita ushya, urashya nkaho ufashe igishirira, ariko kuko uzi kubikaruma uhita wongera ukarindura ukarisubiza ibumoso, icyo washakaga kureba uba ukimenye. Ni ukuvuga ngo iyi ni experience personnelle yanjye, nabibwiwe n'umuntu kera cyane kera cyane, sinundi ni mama. Mama yari afite amabuye menshi mu rugo menshi, yari sinzi n'ahantu yavanaga. Na tante Wayirege nawe nari mfite mama wacu witwaga Wayirege Yolanda. Tante Wayirege yarayagiraga cyane, tumva hari n'undi umwe wayagiraga, ariko mama n'Uwayirege bombi barayagiraga ku buryo hari n'isandiriye yari ikozwemo muri ayo mabuye, hanyuma ukuntu harimo andi mabuye ari aho ngaho. Iteka rero nka nijoro iyo nabaganishije itara ryo muri saro, arakomezaga nkicara mu idiva nkayareba nkabona arimo arasohora urumuri nkabona ni byiza. Akenshi baza bagasanga nasinziriye mu ntebe, semenya ukuntu baneruye, semenya ukuntu bangejeje mu buriri. Ikintu gusa cyajyaga kimbwira ko nageze mu buriri, hari mushiki wanjye wanyaraga ku buriri warara uryamaga iruhande rwanjye, nakangukaga yanoheje. Nuko
urumva nasinziraga neza cyane cyane ariko hanyuma rero ikindi kuri za sorti astral abantu bakora za meditation abantu bakora sorti astral iyo wambaye iyi ambre igufasha gukora icyo bita ancrage ni ukuvuga ngo ntabwo ugenda ngo ugumeyo uba ufite igihagararo ku isi uba ufite uburyo uhagaze uba ufite uko ukomeye ntabwo ugenda sorti astral iteka ugomba kuyikora ufite ancrage kuko uwiteka uhoraho umwami nyiringabo hari igihe nazabona uko nshinga ishuri ibihe bibaye byiza atari amanyanga n'amazimuro n'amiki bya kovide n'izo manipulasiyo hama nkashinga ishuri nkabere ku buryo ambre igira neza urugero nk'iyo ufite n'umuntu wakuvumye ikintu kibi ukambara ambre gihita kikuvaho no gukata ka kagozi kava mu miryango niba hari umuntu wakoraga ibintu bibi bikaba bikugendaho iyo uryambaye ka kagozi ubasha kugaca ngayo nguko rero ubwo ngubwo nari nshatse kugira ngo mbereke ambre kandi nanone nuko igufasha kugera ku ntego zawe nk'uko nabibabwiye yongera sagesse interieure igufasha gufata ibyemezo no gutera intambwe mu buzima kandi undi muyigura mujye mureba yuko iri certifiye nibura a 100% naturel sino alola bazabasondeka babahe bya plastike nyaza ambre de constitue nababwiye yuko uyicisha muri reyo iri traviole ikikubwira ko iri original ihinduka orange irabonerana igahinduka orange nanjye ntabwo nzi ko nayita mu kinyarwanda ibyo murabyihanganira ariko iyo mwaka fanta ya orange ntabwo mbivuga mu kinyarwanda namwe muvuga orange aho ngaho mbonye inyoroshya cyaha mu bucamanza babyita circonstance atenuante ngaho rero ni umunsi mwiza bana b'uwiteka uhoraho imana ibari